Muraho neza makuru mumeze neza nanjye ndakomeye umwaka mushya muhire bifurije ibyiza byinshi uyu munsi tugiye gukora video yo gukora isupu ya brokoli brokoli ni izi ngizi ngiye kuzibereka fite hano brokoli ikiba cya brokoli noneho ndaza nshiremo igitunguru na puwaro na gasereri noneho nafashe amazi ndi bukoreshe kuko ari isupu ngiye gukora nashyiramo buyo de volaye utumagi nyine tw'inkoko tubiri hamwe n'akamagi k'imboga kamwe ngiye gutangira mbereka noneho ukuntu step by step uko biragenda ndiye gushyira amavuta mu isafuriya ndabanza cane ndangiza ngiye gushyira amavuta mu isafuriya makeya nshyiremo igitunguru hamwe ndashyira igitunguru muri aya mavuta nigitangira gusa n'igihinduka noneho ndongeramo ndaza kongeramo nyine izi puwaro nimara gushyiramo puwaro ndaza gushyiramo na sereri mbivange nimara gufata amavuta ariko bitarashya bikiri bibisi ndaza guhita nshyiramo aya mazi nindangiza aya mazi nyareke abiri noneho reka mpite nshyiramo igitunguru namara kubira nibwo ndi buze gushyiramo brokoli zanjye nshyiremo la punyu cyangwa agapavenoire n'agapapita gake n'agatungurusumu nindangiza mfundikire ndeke bibirenze nabanze kubicisha muri mikiseri ngiye guhita nshyiramo na puwaro neza mbivange ndiko no kurebamo neza uko mbivuta nibimara gufata amavuta ndaza uramutse ufite nka burokoli uvanye mu murima ntabwo zivuye mu murima aka kanya wabanza ugashyiramo iyi pati yo hepfo ikomeye hari pati ikomeye kuri burokoli iyi ngiyi ni burokoli urabanza ukakataho iyi fureri yo hejuru ukaba ariyo usigarana ugasigarana ururabo rwo hejuru ukabanza gushyiramo ibi ngibi ariko uko ngewe ziri fureri nta kibazo biroroshye zaza guhita zishyiramo kubera ko rero hano shyiremo ibi ngiye guhita nshyiramo tungurusumu ndetse n'agapavenoire n'akajeri n'agatangawizi ntabwo mfite tungurusumu mbisi kimwe na tangawizi ntayo mfite ndashyiramo gakeya sindangiza nze nshyiremo aga pavenoire gake aho tugenda ushyiramo nk'akayiko gato n'agatungurusumu noneho gutya bimeze ndaza mvange mvange neza nimara kubivanga neza gutya urabona ko ntibirashya biracyagize ngiye gushyiramo amazi mpfundikire ariko aya mazi mbere yo kuyashyiramo ndabanza mvange kugira ngo inzibiro zanjye zifate ndavanga neza ku buryo aya mazi aba arimo yibuye mba nayivanze kare ariko nta kibazo yoroshye ntayivanze ngiye gusukamo hano aya mazi namara kubira nibwo ndi bushyiremo izi burokoli kuko rero kuri iyo ziba zirimo umunyu nta wundi munyu ndi bushyiremo ngiye kuyareka abire namara kubira ndaza gushyiramo burokoli ndi kubereka n'ukuntu bimeze nindangiza ndazirekamo iminota hafi 20-15 ku buryo nyine ndi bubone zahiye ngiye kuzishingiye gupfundikira aya mazi abanza abire tugiye gupfundikira dutegereze amazi yacu abiri namara kubira ndaza kubereka ngiye gushyiramo n'izi burokoli turasubira noneho amazi yanjye amaze kubira ngiye gushyiramo za burokoli zanjye zose
Murakoze cyane rero urabona yuko ari isupu iryoshye cyane ndabakunda cyane bye.